akose sheri ibi ni ibiki noneho ubwo uri kunsebya ibi ni ibiki koko sheri teremusi yanjye iramenetse teremusi yanjye yaramenetse niyo mpamvu igikoma kibika mu isafu ariko ntago ari ubwo si kuwundi ubwo wari waje wanje ngo kwakiriza igikoma akose sheri none ntabwo uri kwitegura kuzambera umugore si rwose pe ntukajye wijena buriya nanjye igikoma cyo kingejeje ahangaha ese ubu ngubu urabona ntari bogari se wari kunkunda iyo ntabaye bogari urashoboye nzakugura teremusi basi tujyorere ngaho tumwe iyo safira basi yivane hano sheri ntacyo ndabikora kera inkwaho gakeya wumva kumbise ni n'icyamasaka icy'amasaka cyo kiba gifite intungamubiri na vitamine si cyo abana se ntabwo njya nywa mu igikoma cya kawunga kirimo amata ntabwo igikoma cy'amasaka njya nywa ari nka data nabibonye ibintu ngiye gukora ngiye gushushanya umugore wanjye n'umwana tuzabyara shararoshe wanjye nzamutungura navuga ko atemera noneho nzamwemeza rebe ko se amadokima ugiye hano nawe gutya kabanze nzikira ubwenge ku gihe ariko nubwo ubwenge butari kujya ku gihe ndahera he yes bas shahanzo mugore abantu ngeyi ni ibiki koko none se kuri aho ngaho uri gukora iki sheri banza kari kongo sheri urimo biki ako none amaye hada ibi ni ibiki ariko se sigaye sigazo nantunguye nose kugutungura hano si iwanjye ngomba kuza uko nshaka none se ibyo ni ibikiri gushushanya mugabo mwinshi ngumva naje hano ndi kumedita kera abanyabwenge babantuze babandi bitaga aba filosofi tuzi ko bajyaga kwicara ahantu kugira ngo banze batekereze barahura ubwenge uri kurahura haye ndi umusurovesi yego sheri si umugabo mfite ahubwo egera hino egera nkwereke do no kuvuga ngo uyu ni wowe reka uyu ni wowe kabisa do uyu ni umwana tuzabyara wamubonye asuko kwambara rinete uri kureba ndimo ndareba dore doste do neza cyakoze urashoboye ukicara ugashushanya ngo umugore n'umwana ngo yewe ndebere n'ukuri nose ubundi ibyo bitabo byose mbona ni ibyiki ibi bitabo hafi nyine reka ndebe ni ibyiki ibi bitabo ibi ni iby'imishinga ibitabo ni iby'umushinga hano harimo igitabo umushinga amazi cyo kujya kwa minisitiri mu buzima na agrini karaca
uzi icyo ari cyo agirikaraca yego rwose sheri noneho harimo n'ikindi nzajyana kwa meya ni kwa meya nyine kugira ngo hari ibyo nshaka kumusaba kugira ngo abifashemo kuraje noneho ndumva ari sawa kugira tuzabeho neza sheri haguruka mubwire icyo nagushakiraga tujye muri salo abanje kambwira hano sekonda ndacyari kumedita sheri ubwo byihorere kanitahe umva se nyene ubwo urabyanze kanigende oya gusa n'abantu ubumva nabo naje kumeditira iki se n'ubu byihorere niba udashaka ko nkubwira reka mbanze ndagize business zanjye reka ndakwiyamye reba ibintu byose uba waje kuki umeze medita wahabonye mu rugo ntabwo ari kure cyane ariko ubundi baravuga ngo kure ni mu nda ariko ntabwo ari kure cyane aratererezwa ngeze hano narushye igihe bawe rimwe na rimwe uri bana se mbangiye nyine ntawe ni muntu mbana nawe kiri ku munsi uzabyemera ngo tukibanira si byose cyangwa twigumanire none ahubwo ntibiri mwataha twigumanira iteka ryose ahubwo nza kugusura izi nzara ni nziza kabisa afite inzara nziza twumva nakwishimiye ariko maze ndumva utanagenda tuze kwigumanira cyangwa se ahubwo nzaza ubwo uri bundazi ntabwo nabyemera ukunze urukumbuzi rwaba rushize utandaje koko oya naribyo nje kureba mu rugo nyine kuba ruje kuhareba ni byiza ariko tugomba kujya dukunda kuba turi hano kenshi ntabwo n'agafunguzo ukageza ugakingura rwose ukisanzura hano kuko nta namwe uhejwe tu hose inzu yose mu byumba hose nta namwe uhejwe kubera yuko ndumva nyine utandukanye ndumva nawe kwishimiye birenze ku rwego rwo hejuru mushinzwe nabo mu kazi baba bari kuntesha umutwe nyine guhera wasanga hari nk'amadokima bashaka cyangwa se hari ibindi bashaka kumbaza ariko umunsi ubwo mfite ufuka kubigwanira nyine ni ibintu byo ku kazi biba biri kuntesha umutwe gusa ntabwo barashaka kutuvanya mu rukundo rwacu nawe ubwo ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki ko mbafashe njyewe bisuvuye kandi nguhamagara ukanga kunyitaba uzi inshuro naguhamagaye ntabwo yacagamo rwose nta muri sheri uyu ni wa wundi wambwiraga gukorana ni wa wundi mukorana yewe ngo dukorana mu kazi ngo turakorana niko uvuze ngo turakorana nta soni ngo turakorana njye nawe uyu nguyu ni sheri wanjye turakunda nubwo se waje hano gukora iki sheri uyu mukobwa ari hano gukora iki turakundana nanjye ahubwo uri wowe ibi si ibibazo sobanura neza uno mukobwa ni uwa hehe umbwire n'ukuntu wavuze ko dukorana mumbwire ukuntu bimeze ariko se ubundi nkawe yewe wanyivumbuyeho unyiryaho unyiryaho ndi kwiga ndi kumedita urangije unyivumburaho uragenda gusa uzi yuko nta undi muntu nakwivumbuyeho se ni ukwihita ujya gushaka undi mukobwa mwese mwaratandukanye njyewe mfite ikibazo wanyigumbuyeho unyigumuye ndavuga ati nanjye reka nkisayidi ukirirwa uja mu rugo iwanjye ngo kureba ko nta bagabo bahari none njye ngufatanya igihanga hari umugabo wigeze ubona iwanjye nibe nanjye ndabye umusanze hano ahubwo se we kuki wabashaka mu cyumba no munsi y'igitanda kubera iki njyewe yafataga abantu bakabesha munsi uragenda ukumva rero ibigambo bya ntagiye wabakubwira njye ntabwo wizuka mubura uwo mugabo kwanze njye nsobanurira neza hano n'umukobwa avuye n'icyo yaje gukora asore ko mbona uje uri nyiri ibibazo muri ibyo bibazo uje kubaza ari ibibazo muri ibyo bibazo bikwiye njye nsobanurira neza ni nka wundi waje gute wajya ubanza ukahamagara kuri telefone
naguhamagaye inshuro zingahe zose wanga kumva se wandika message ntabwo nari kuyibona. ese ngiye mubanze mumbwire ngiye muri kumbwira ngo murakorana ubundi ngo murakundana ibintu ubundi wowe karashika ubundi ni waje hano utazi ko ngende isheri yose za ubundi naje hano winjiye muri uru rugo utazi ko afite sheri akundi wagabanyije umuntu ubona ko ari mu rugo. hano ni iwanjye rega ndetse muranabana ntabwo tubana ariko turenda kubana ndetse nimba ariko mwaratandukanye niko numvaga muri kumwe ntabwo twatandukanye nuko mba mbona nazi ibyarimo yanga ko mubwira none ndebera bafatanye igihanga. Ako se ubundi wowe waje hano ntabwo ariwe wanzanye se ibibazo biravuga none nizanye se hano se ntabwiwe n'iki waje hano gute urajya ibyo bintu burane wari wasaza se tubimenye uko bari mu mutwe twumve nta nubwo uzi uko yageze hano. ntabwo mbizi rwose ukuntu yageze hano shiri ntabyo nzi. ndetse ufite ikihe kibazo mu mutwe ntabwo nzi ukuntu yageze hano mubaze ntabwo mbizi pe. uranyihakanye se kandi niba utazi uko yahageze kandi nsobanurire ukuntu yahageze mbwire wahageze gute hano hantu mbwira no mu rugo wawe wanzanye none se ubundi ngiye nkuzana hano none nigejeje hano se nizanye ndiyicaza ngiye nkuzana ahangaha ahubwo se amagambo mbwira ngo urankunda uzamufunga urufunguzo rw'inzu ngo nzaze tubane nuko ngize ngiye nkundana nawe uranyihindutse ngiye nkundana nawe afite umukobwa mwiza nk'uyu nguyu nakundana nawe umva noneho njyewe mbare gatatu mbona ivumbi mbura umuntu haguruka ugenda mvira iwanjye genda ndavuze kutagenda ariko ubundi wowe nyavuga ntabwo byumva abantu baragenda koko ndavuze ngo genda sindi wagakubise reka genda yewe bashoboye gusa izirana nikagende ntabwo nzi ukuntu yageze hano yagenda niwe ntabwo mbizi ukuntu yageze aha ngaha.